uragize Imana gihanga cyahanze byose, muremyi w'ijuru n'isi n'ibirimo byose, uhereye ku bantu ndetse n'abamarayika bo mu ijuru, niwe wabaremye. uri umuremyi nturi ikiremwa, uduhe kukumenya uri we. uyu munsi tugiye kwiga intambwe 10 z'uburyo Imana isanga umuntu si uyisanga. kuko ubundi ukurikije uko umuntu avukana kamere bimukoresha icyaha, akaba ari intumbi mu gukora ibyiza, ari muzima mu gukora ibibi. ibyo rero abantu benshi ntibabisobanukiwe, agashaka gukora ibyiza kandi ari intumbi. Yesu yazanywe no gutukiza ubwo butumbi, ugiye gusobanukirwa n'icyamuzanye, kandi twemere kwakira icyo Bibiliya twigisha cyo gukira ubutumbi. tubyambarije mu izina rya Yesu, amen. Pastor, ukomoje cyane ko tugiye kureba ku bintu 10 byafasha umuntu Imana ikamusanga, bita bihura neza n'ikibazo umuntu yatubajije avuga ati ni gute umuntu yajya kure y'Imana, ni gute yagaruka kure y'Imana. Numva ko biraza guhura neza. igisubizo ku bintu byinshi cyane. izi ngingo 10 tutangije Yohana 8:31 na 32 hati: abana ba Aburahamu nyakuri, ubasha kuba umwana w'Imana nyakuri, undi atari nyakuri. nicyo gituma izo ntambwe 10 zikwiriye kumenywa. nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati: nimuguma mu ijambo ryanjye. nimubyumve, iryo jambo ni irihe? ni Bibiliya. igihe uri hanze ya Bibiliya ntuzapfa wiswe umwana w'Imana nyakuri, kereka wemeye kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. abayuda bamushakagaho ibintu byinshi kuko bari barateshutse, bari barahawe Bibiliya, ariko inyungu z'iy'isi zibakura muri Bibiliya, bagira idini itagira isano na Bibiliya, ijambo ry'Imana. ati kugira ngo mube abana b'Imana nyakuri, nuko muyoborwa n'iki gitabo, nimukigumamo ntimunyuranye nacyo. nimukijyamo rero muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzababatura. kumenya ukuri ni Yesu Kristo. nuko kuzababatura kuvuga ko uwo rero zibindi rwose, ubwo rero Yesu Kristo mumenye. kumumenya ntukora icyaha, ubaterwa gukora icyaha. agukiza abavukanwa wavukanye, ariyo kamere y'icyaha igasimburwa na kamere y'ubumana ya mwuka. kumenya Kristo ni kumenya gute? kujya muri Bibiliya ukayiga, nta yindi nzira. ntabwo ari kwizina. nimuguma muri iri jambo muzaribonamo ukuri mukumenye, kandi uko kuri ni Yesu. Yesu wazanywe n'iki? no kugukiza kamere mbi wavukanye. ni nayo mpamvu bavuga ngo ni ingenzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa Data nta mujya. uvuga rero ntawabya muri Kristo, ntawamumenya adaciye kuri we, kandi niwe kuri, nta bindi binyoma. wamaze kumumenya nta binyoma bihari, ni nawe bugingo. ubushize twavuze ku by'imirambo n'intumbi z'abantu bashobora kuba bariho, ariko bari muri Kristo. baramutse bari muri Kristo, nta ntumbi iri muri Kristo ibaho, kandi nta n'injiji iba muri Kristo ibaho. kandi ubwo buhanga bukomoka muri Bibiliya. umwigisha mukuru wayo ni Mwuka Wera.
kandi icyo pasiteri avuga abantu bacyumve neza. Yohana igice cya mbere aravuga ngo mbere na mbere hariho jambo, kandi uwo jambo yahoranye n'Imana, kandi uwo jambo yari iki? Yari Imana. Iri jambo rero niryo rituganisha ku kumenya jambo uwo ari we. hari ahantu muvuze ngo muri Kristo nta njiji zibayo, nta njiji ibaho iri muri Kristo. Reka ko muri Bibiliya bavuga ngo azababwira ngo sinigeze mbamenye, bavuga bati twaraguhimbaje twakoze ibi n'ibindi n'uburyo bw'ubuzima. Bariya abantu baba bari muri Kristo bishuka bazayihakanwa nyuma, nguwo Satani baba bariheburiya muri dayimoni na Satani. Reka dukoresha imvugo y'ubu ngubu, iravuga ngo ni ukwikirigita ukagira ute? Ugaseka, warangiza abandi bati ari telefone. Abantu bari telefone ko bari muri Kristo bakamwiyitirira, kandi aravuga ati mu minsi ya nyuma hazaza benshi biyitirira izina ryanjye, ariko abatarabe Yesu bavuga ngo mwami ni abamenye ukuri, kandi uko kuri kukabajyamo, kukababatura. ntibaba bazi yuko bayobye, cyangwa bazi ko bari muri Kristo bagasobanukirwa. barimo abazi ko bayobye bakabikora mu nyungu zabo, hari n'abandi b'ibicucu bakurikiza uko babwiwe n'abantu, bakagendera mu kigare cyabo, Imana yabo ikaba abo bantu. Aha rero niho nagendeye mu kigare imyaka 60, ndi pasitori, ndi mu kigare tazi iyo biva niyo kandi ntigeze nkana, ariko nkabura amahoro. Umuntu rero nubwo umuntu ari mu kigare, ntaraba ihene, ntaraba inka, arafite ikimutera umutima uhana, conscience, arafite ikintu kimurega, ariko akagitsindagira. Ahangaha rero nibwira ko ngicyo rero aho umuntu azagira mu rubanza ni uburyo yaremwe. nagira ngo pasiteri adufashe, kuko hariho abumva avuze gutya ngo yabaye mu Kigali imyaka 60. Umurimo wo kubwiriza ubutumwa, hari abantu benshi mwazanye kuri Kristo, wenda mu buryo budasobanutse bijyanye n'ubumenyi mwari mufite icyo gihe, ubu akaba ari bwo mubona ko bisobanutse. Ese aho abantu ntibakumva nabi ko uvuze ngo idini mwakoreraga ryari ikigare, cyangwa se ahubwo uko mwumvaga Imana munayisobanukiwe n'umushyikirano mwagiraga nayo byaba ari byo byari ikigare, kuko ni nabyo mwavugaga, ariko mutari mwabona umucyo nyawo. Ntekereza ko hano twakosora kugira ngo abantu babyumve neza. Hari abantu benshi bari mu kigare, ariko bari mu nzira batari basobanukirwa, batari babona umucyo nk'uwo Pasiteri Mpyisi ubu ngubu afite. Naho kuba mu idini, nibwira ko atari cyo kibazo, ahubwo ese uri mu idini, Mwuka Muziranenge niwe ukuyobora? Ese uba muri Kristo cyangwa wibera mu idini gusa ntumenye Kristo uwo ari we? Ni kuko iyo wayobye bakuyoboye mu nzira mbi, bati inzira ni iy'iki gitaramo, ariko akakubeshya ati iy'iki gitaramo ni iyi, kandi iki kibungo. Igihe ukiri muri iyo nzira uyobowe nande? Na Satani. Oya, n'uwo wayoboje, n'uwakuyoboye. Yego, iki kigare cy'uwo muntu. Ariko umuntu uko yaremwe, yahumekewemo kumenya, ahumekerwamo gutekereza. Wowe wahagurutse ujya igitarama, nta nubwo bakubwiye akerekezo kawe, utekereza uti kuyambwiye ko inzira ari iyi, ariko babandi uko bambwiye ko atari ko biri, ko ntahabona bya bindi babandi bambwiye. Ugatekereza muri izi ntambwe 10 harimo kumenya, hagakurikiraho gusobanukirwa.
urakoze pastor. umuntu si inka si ihe si ikintu giterurwa ngo gishyirwe aho ngo kigende urigenza. Ndumva pastor ibintu avuga biraryoshye cyane kuko uri umuntu hari teze ya doktora iri kwandikwa n'umubishop pastor Mihigo John. Aravuga ati intambwe ya mbere ni ukumenya, iya kabiri ikaba understanding, gusobanukirwa. Noneho rero iya gatatu akavuga ati ni considering cyangwa consideration. Bya bindi wamaze gusobanukirwa, ese urafata icyemezo cyo guhinduka ngo noneho uteri ya mbere ugire plans zo kubicyo kubitekerezaho ngira ubushakashatsi. hanyuma rero gutekereza kungeza ku bushakashatsi, bwa bushakashatsi nkajya muri Bibiliya nkaba mpuye na Mwuka Wera. urumva ukuntu Imana iyobora abantu, kuko irayobora umuntu ntiyobora ihene. hari ubyumva icyo kintu. hari elder hakaba na Bishop Mihigo. Buri wese kuko yinjiye muri Bibiliya bagahurira ku kintu kimwe, kuko utari wamenya urinjije urita ubize utabizi uri muri cya kigare. Noneho birasaba gusobanukirwa. Wamara gusobanukirwa ugafata intambwe cyangwa icyemezo ariyo consider. naho ubundi barambwiye bati Imana isengwa icye igenza itya ikumarira ibi, nanjye ntiye nicyo cya kigare gendera mu kigare, nanjye ntiye iteka nkibuka ibyo bambwiye, ntabwo nkoresha kwa kundi Imana yaremye uwo nkomokaho. nigize ihene bashyize mu kiziriko bakayikurura. ni ikigare ni moto de panurge za zindi zivugwa zishorera nimwe yajya hariya yagwa mu rugobo n'izindi zose zigashiriramo. hari ingingo yamuvuzeho yo kumenya, kandi mwumvise ari nayo ya mbere. Kumenya ni ikintu kigoye. nibyo Imana rero izagushyirira mu rubanza, kuko niyo utamenya Imana ntumenye uwaremwe ugasimbuka ukajya ku wavutse, byinshi ikibazo. ubu se nimpanira ko ntamenye sinzaba ndenganye. umva uri ihene se? ikibazo reka musubize. ni wowe warabwiwe. Did you take enough time to consider? Utekereza uti ibi bintu uyu muntu ambwira ni ibiki? noneho rero ikindi mwumva, considering is not enough. Ntabwo ubwabyo bihagije. You should try it out. Ugomba noneho bya bindi wamenye kubya understandinga, wamara kubisobanukirwa noneho ugafata consideration. nibwo utangira kwiga, nibwo utangira kugira ubushakashatsi. yego urumva wavuze ikintu kivuga ngo ese Imana ntizamuhora ko ntamenye. uri ihene se? Awareness rero ntabwo wakoresheje cya kindi Imana yahaye Adamu murema, ubushobozi bwo kumenya, ubushobozi no gutekereza. Before you take action, mbere yo gufata icyemezo hari ukumenya, hari ugutekereza. none rero ibintu bibiri bikomeye, urabyumva. kandi rero ndabibwira umuntu ugasanga yigize ngo none se ko ariko bambwiye uri ihene se baziritse mu kiziriko bakayikurura. ubundi icyo bita awareness ibiraho hanze bisaba noneho ko urabukirwa, icyo bita kurabukirwa. hagira ukuyobora akakubwira kandi urafite ubwo ngubwo kuyobora ariko nta gukurura buhene, sibyo? ukarabukirwa ugatekereza. iyo umaze rero kurabukirwa ni ukuvuga ugize insight, urakangutse. ukavuga uti burya ibintu ni gutya bigenda. hari abantu rero bazatwara imyaka n'imyaniko mu rusengero batari barabukirwa, nyamara ari ibintu byiyicariyemo. uri kubyumva.
urumva rega ibintu bibabaje biteye rero ubwoba kuba information ihari dore Bibiliya irahari ubaze Bibiliya zatanzwe muri iki gihugu nagahishye ni nyinshi pe ariko abantu bafata n'umwanya ngo basabe Mwuka Muziranenge atume barabukirwa n'agaciro k'iki gitabo aricyo Pastor Mpyisi ahangayikiye aravuga ati se ko jyewe narabukiwe nyuma y'imyaka 60 aba bantu bazarabukirwa ryari birababaje ukabona umuntu ijoro n'amanywa amavi ye yarasenyutse yarasenyutse avuze induru agatanga ibye byose ab'Imana Imana atazi ariko wibaza uko yifashe buhene ikibazo ni iki uri umuntu nturi ihene nubwo umuntu yazahaye akagera kure ntaraba ihene aracyafite bya bintu aracyafite chance yo kuba yarabukirwa yego yo kurabukirwa ihene ntirabukirwa niwumva rero kurabukirwa harimo ijambo umurabyo ntabwo utinda ucaho gutya kandi buri wese amenya ko waciyeho bivuga rero ngo uwarabukiwe na Kristo akamenya ibanga rihishemo hano gusa bambwiye batya barakubwiye suri ihene hari abantu mu nsengero bitwa abinginzi bakora batashaka bakabyara abinginzi bahose ntibadufitiye umumaro ubwo rero ni ukutamenya ibintu birindwi biranga Imana ntiyingingwa niyikwinginga kirazira Imana ntiyingingwa niyikwinginga ntabwo yingingwa no biriya ni imvugo y'ibicucu n'imvugo igoretse ndetse ndivuge ibicucu maze ubucucu bakabicurika urumva ubundi icyajyaga kwinginga kikakwinginga iyo dusenga turavuga ngo Mana Data wa twese wakwinginga so ubundi umwana uzi ko se ahari afite n'uburenganzira ese aramwinginga amuhakwaho ukajya guhakwa kuri rubanda ngo azamuhe inka bari mu bubata kuko ibyaso ni ibyawe byose none bo birirwa ngo binginga baringinga bakigira abagaragu ahangaha baradusubiza mu kibazo gikomeye cyabonetse kwa Eliya aho abahanuzi bari bahereye mu gitondo binginga bari ngo tubabarire basi twike iki gitambo yego kugeza ubwo bigeze mu gicamunsi mu masaa 9 bikomerekeje maze icyakurikiyeho ni ukurimbuka kwabo icyakurikiyeho ni ukurimbuka kwabo iyo unaniranye ukigira buhene amaherezo urimbuka buhene bivuga rero ngo abo binginzi ntabwo mbaciriye witeka ahubwo nabo basabwa kurabukirwa ko Imana yacu itingingwa ahubwo Imana yacu itegereje ko dukingura urugi ngo dore mpagaze ku rugi ndagerane ihene se urayikomangira igakingura ukingura n'uwarabukira n'umuntu ariko iyo turi gusenga turavuga ngo Data wo mu ijuru njya mbyumva kumva umuntu yavuze ngo Nyagasani Imana Data buja ndakwinginze Nyagasani umugaragu wawe tukavanga Imana Data buja mu kanya ntacyo ndicyo mu kanya ndubusa imbere yawe uri ubusore umuntu maze umuntu agatuka Imana uri ubusa uri umuntu ubusa hanyuma ikintu cyamanuye Yesu wajya kuresha umukobwa ugira ngo uzamurongore ukabura ubusa ukavuga uti ndi igicucu ndi ubusa ariko wemere nkurongore birasekeje Imana yaremye umuntu Imana rero ahereye Imana ikatwihorera imushyira hejuru y'ibindi biremwa byose irangije yego ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane bituma igira iti tanze umwana wayo noneho bo bihinduye ubusa Imana yakunze ni ubusa kuko bigatuma itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umuntu afite isano n'Imana bivuga ngo rero Imana iramenya iratekereza ihitamo
bareke kujenjekera imana bayerekana nk'aho yaremye ibintu by'imfabusa. yego nta muja w'umwana w'imana mu rugo rwa data. mwibuke muri Luka 15 yavuze mu rugo rwa databuja, mu rugo rwa data igihe wa mwana w'ikirara yari atahutse yasabye kuba umugaragu, se aravuga atoya ntabwo bishoboka, ahubwo uri umwana wanjye, ndabona wari waratannye, wapfuye arazutse, siko bivugwa, wapfuye arazutse. nawe rero ntabwo imana ishobora kwemera ko uba umuja, nta n'ubwo iduhamagarira kuba iki abaja. urugero, wa mwana nta muntu wamwigishije, niba wicaye yararabukiwe, ararabukirwa, aratekereza, ni mwuka wera wamusanze adomaho, arakanguka, aratekereza. nta muntu wamusanze, niwe, kuko imana irasanga umuntu, ntisanga ikintu, irasanga umuntu. aho ngaho sinzi niba numvise neza, mushatse kuvuga yuko uko batwigisha buri gihe ku cyumweru tubwira mwihane, mugire gutya mugire gutya, ntabwo ari ngombwa ko ntidutekereze tukaba ihene yafashwe mu kiziriko ikururwa, ariko ariya magambo ni ngombwa yuko aduca mu matwi kenshi kugira ngo ni byiza kwigishwa ibi ngibi mvuga bikamenywa. ubu hari abatabyitayeho, ariko uzirikane, ariko afite umutima umuhana ngo ibigiye butitaho bizagukoraho. umwuka rero umuziranenge niwe wemeza umuntu ibyaha bye, yego, agatuma amuganisha kwihana, umuntu yamaze kubyiyemerera ubwe no guhinduka. ntabwo ari wa wundi ubwiriza uhindura nde, uhindura abantu, inshingano ze ngo nahinduye abantu aba n'aba, no, inshingano ze zikubiye n'ukwigisha, zikubiye mu butumwa Yesu yatanze muri Matayo 28 ngo nuko mugende mujye mu mahanga yose mubahindura abigishwa, abantu bose mubahindura iki, abigishwa, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye. ijambo kubyitondera bibyarwa na mwuka wera, nguwo niwe enabler, niwe utuma ibi bintu bishoboka. noneho bakakwigisha ngo urabyishoborera, no. hari ikintu kiba mu nsengero, hari ukwigisha n'ukwemeza. yego, mwuka wera niwe wemeza. ariko hari igihe mu nsengero zitandukanye hari ibikorwa bikorerwamo bikatwemeza, ibyo twita ibitangaza, ibirebwa, tuve mu birebwa tujye mu bitagira bite, bitareba. ikitarebwa ni uko gutekereza kwawe abantu batareba, ukifatira icyemezo udashingiye ku bitangaza. ariko nta kuntu waba wakoze ibitangaza ngo mbure kwemera kandi mbibona n'amaso. ngaho rero aho dupfiriye nawe, dore ikibazo rero, igihe Imana rero yaremaga umuntu, yamuremye mu buryo imuha kumenya no gutekereza adashingiye ku bitangaza, adashingiye ku birebwa, ashingiye ku bimurimo. ndagira ngo nsongerere pastor ibyo avuze. ubwoko bwa Isirayeli bwamaze imyaka 400 mu Egiputa, bwongera kumara indi myaka 490 mu bunyage i Babuloni. ahangaha bari baragiye mu mahanga, aho basengaga imana zigaragara, aho ibintu byose byagombaga kuba ari uko bigaragaye. niba abana bari barataye kamere imana yabaremanye, bituma imana igomba gukoresha ibimenyetso n'ibigaragara. none se natwe dukeneye ko habaho ibitangaza kugira ngo twemere? ese turi abana bari muri Egiputa? Bibiliya iravuga ngo muri Egiputa urasubiraho kugira ute? urashaka kunywa amazi y'uruzi rwa Nili? oya, icya mbere cyo ntabwo tukiri ubwoko bwayobye, kuko Kristo yatugaruje iki? amaraso ye. mu gihe Mose yakoresheje inkoni ye akazana ubwoko bwa Isirayeli, twebwe turasabwa
gutekereza kwizera bidashingiye ku bitangaza. ibitangaza reka nkubwire Yesu yarabibabwiye ati abagira iki barasaba kumenya, abayuda barasaba ibitangaza, bombi simbasubiza. Kumenya gushingiye ku bumenyi bw'uwakoze icyaha sibyo, kumenya gushingiye ku bitangaza by'abataye Imana sibyo. Hasigaye iki? Hasigaye jye n'Imana yanjye, ngashyikirana n'Imana yanjye, ya yindi yaremye uwatumye mbyarana mvukana gutekereza no kumenya gutekereza guhitamo mu mudendezo byaracuramye. N'igihe waje gucurura tukaganira akashurura, suko bya bindi bine byacuramye bigacururuka, naho bariya bya bindi bine muri bo biracuramye. Ku by'ibitangaza rero, ibitangaza Yesu yakoraga nabananiranye. wibuke ko ku munota wa nyuma basabye ngo dukorere igitangaza kugira ngo twemere kitubere ikimenyetso. Arangije arababwira ngo niba igitangaza cya Yona kitarabemeje muzemeza icyanjye kizabemeza. icyanjye cyo kizabemeza. uwagiye mu nda y'ifi akayivamo ari muzima, aha, icyo si igitangaza, kandi ayimazemo iminsi 3 n'amajoro. ikindi gitangaza ushaka ni iki? ndetse biriya bitangaza biba ni ibihimbano bya Satani. Ni abadayimoni, dayimoni akaza agahanga mu muntu. Bishop ati dore ndabareba abantu barimo abadayimoni, kandi arabyivugiye. Ni koko umudayimoni akamukubita hasi, ako baranagwa koko. none yamara kumukubita hasi ati akamusenga. Umudayimoni ati reka mbereke kugira ngo abajijishe, akamuvamo. Ati ntimureba ko mwirukanye, bagakoma mu mashyi. Amaherezo umudayimoni arongera yaratwirukanye Nairobi, tugasenga akagenda, tugafata inzira tugataha. Twagera hariya batiyongeye gufatwa, tugeze hanyuma tubwira umushoferi tuti kaza sipidi sha. Umudayimoni asigarana umuntu. Abantu babambwiye ati dayimoni we Nairobi yirukana abapasitori, ni umuhanga. Erega mumenye ko turwana n'umuhanga ye, turwana n'abadafite inyama n'amaraso, kandi bahoze ari abanyembaraga. ibyegera by'Imana. ahubwo ikibazo gihari ubundi kwizera ni iki? Kwizera ko icyo ni intambwe ya karindwi muri za ntambwe 10 wagihawe utari wanakibona. Yego, si ngombwa ngo habeho kubona. oya, Kwizera ni muri wowe. Nidusubire inyuma turebe mu Baheburayo igice cya 11. Ngo kwizera ni iki? Niko kwatumye kanaka akora ibi atari yanabiba. Ngo nukumenya rwose umenya ndetse ukorana n'ubwonko bwawe, udashidikanya, si ukorana n'ibirebwa. Nukumenya rwose naho udashidikanya. Sinkireba ukora ibitangaza, ndareba umuremyi wanjye. ubundi Imana yacu ntabwo igaragara, ukayibona. twebwe turashaka kwigaragaza kugira ngo twemere ko Imana iri muri urwo rusengero. Tugashaka ibigaragara kandi ntigaragara, tugashaka gukora amaji. Iriya ni maji, n'ubumaji, n'ubumago rwose. kuko niba umuntu yemera ari uko yabonye, kandi Bibiliya ivuga ko umuntu atari ngombwa ko abona. Urabona Aburahamu yagiye mu gihugu atazi. Mose yanze kwitwa umwana w'umukobwa wa Farawo, atazi n'ibizamubaho. Joseph, abo bose nitubatondora uri busange ko bagiye bemera badashingiye ku byo babonye. No. Reba Aburahamu
nta n'umwe washingiye ku cyo yabonye, aragiye gutanga ngo uzabyara umwana kandi ashaje, umugore yaracuze, ariko muri we bizaba. Uwabivuze n'uwo kwizerwa n'ukuri. ubwo uri kubyumva, naho umwana ataravuka kandi kugira ngo babyare, ibimenyetso byo kubyara byararangiye. Aburahamu nawe yagezeho n'umugore we barateshuka kwizera. Yego barateshutse, ariko ku bwa nyuma ku iherezo Aburahamu yahamije kwizera ubwo yafataga umwana. Oya, icyabafashije bakamenya ni kuko wa wundi wavutse, Sara wamuhaye inama ngo arongore ako gakobwa, ni wamuhaye inama ati irukanira ishyano. Aburahamu ati sinzongera kukwemera. Si we wamushingiye washyano we. Aburahamu n'umugore barasakurana kuko abanyuranye n'Imana biragenda bagasakurana. Uzi ko yabaye nka Adamu na Eva? Yego, none batemeye ibyo Imana yababwiye. Ibitangaza rero umenye ko ari inzira ya Satani. Ibitangaza ni ibikoresho bya Imana Satani yacu icyambere cyo ntigaragara, nta nubwo ikeneye kwigaragaza kugira ngo abantu bayemere, ahubwo igaragarira mu muntu, mu bwonko bwe, ku bwonko bwe, kubw'ubuntu. Pastor ubushize yavuze kubw'ubuntu. Ubuntu wagiriwe ubuntu, kandi ubuntu nta giciro, ntabwo ari ibitangaza. Uwagiriwe ubuntu ararabukirwa, agasobanukirwa, akamenya uwo ahakwa uwo ari we. Yego, nuko umuhatsi uwo ari we. Abaramya Imana bayinginga bigeze abagaragu kandi ari abana. Ahangaha tuvuze cyane ku bintu bijyanye n'ibitangaza n'ibindi bijya gusa nabyo, nari ndimo ntekereza ku kuba abantu baba victims y'ibyo babona kurusha ibyakagombye kujya mu bwonko bwabo. None ubu abantu ntibaza ni ihene se uwo muntu ni ihene. Ubu agire gutenga vumbure ko yamenye kurambagiza umukobwa akagira uwo abenga n'uwo abenguka. None iby'Imana byo ntakada baramuyobora. Iby'Imana akora utyo ye ati bakora igikobwa cyose kizaza ndongora ukinda kurongora. Apana, urabenga ukabenguka. Nabenga bakobwa ishyano ryose, abandi nanjye barambenga. Sekurume niyo ni inyaga zikayirukanka iyo ari yo yose. Ureruka inyuma y'ibikobwa byose ngo ubirongore. Nibitanga uhitamo umwe, ariko byagera mu by'Imana. Ba misiyoneri baza batuma ngo iby'Imana twabaza ngo ntibibazwa, ubitware nk'uko ubyumvise. Niko bababwiraga. Yego, umva abakozi ba Satani. Bakabajyana mu natwe rero twari ibicucu, turi primitive, n'abantu bahindutse nk'inka kandi atari inka. Fene wenda gusubiza ikibazo narimbajije, navuze ntaba abantu baragira bate? Pastor wati bibuke ko atari ihene atari amatungo, ariko ntabwo bipfa kuza n'umuntu ndibikereka bigutwara igihe. Abantu rero ukarara ku ijoro utekereza icyambere cyo iby'agakiza kawe. icyo bakora nta kindi, kuko soko y'ubwenge kubaho Uwiteka niryo shingiro ryo y'ubwenge. Nibubaho Uwiteka bakamenya ko Kristo hari icyo abashakaho, bakamenya ko ari ibiremwa bidasanzwe, bakamenya ko ari ab'agaciro, bakamenya ko atari abagaragu, bakamenya ko atari abo kwivuruguta mu byo ari byo byose, baremwe n'Imana si umuntu, bakaba ari abantu b'agaciro bashakishwa. Ubashakisha nta wundi ni Kristo, umwami w'igisi, umuremyi wabo. Abo ngabo rero bari bunguke basange Kristo arabereka icyo gukora. Noneho rero iyo wageze aho ngaho wemeye kuyoborwa, aranyobora ate ukajya muri Bibiliya? Aranyobora ate ko mvuye mu bantu nakurikiraga nkaba ngiye kugukurikira Nyagasani, ndakumenya nte ukajya muri Bibiliya? Ntiwihereho, uzageraho unanirwa, utekereza kwe kuzageraho kuburiramo.
ukajya muri bibiliya mwuka wera rero sinakubwira agahita kuyobora. dufite indirimbo ivuga ngo umukiza aranyobora ngo niryo humure ryanjye. ni ukuri mfite unyobora. umukiza agira ate? aranyobora. ariko arayobora umuntu ntayobora ihene. iryo niryo humure ryanjye. mbasha kwanga nkabasha no kwemera. wa wundi rero wibaza ngo igisubizo ni ikihe? niyemera umukiza agira ate? amuyobore ye kwiyobora ye kuyoborwa n'abantu. ni humure rero. icyo gihe araba atandukanye mbonye utari pasitoro. pasitoro nanjyana ngeze muri bibiliya ngako akazi ke. ubundi mwuka wera musange muri mwuka wera bari yereka inzira. pasitoro ni mwiza ariko aranyobora. amategeko 10 y'Imana ntankiza, aranjyana akangeza kuri Kristo umushorera umuremyi wanjye, bigasubira mu byiremwa. rero noneho bya bintu bine byacuramye akabicurura. hari igihe twumva turi kure y'Imana, tukumva neza network yacu n'Imana iri kure, tugafata icyemezo cyo kujya mu butayu. iri bugufi cyane, tukajya mu butayu tukiyiriza. ukajya mu butayu ukajya kuyishakira ibunaka iri muri wowe. kiriya kintu cyo kwiyiriza no kujya mu butayu tugasenga n'ibihimbano bya Satani nibyo dushukisha. ubundi icyambere ndi bugusubize, turi busubire inyuma tugane kuri the first couple ya mbere. yagiye ngo kwihisha aho Imana itaba. none abandi bazi ko hariho aho Imana itaba ikagira naho iba. bose bacuramye kimwe, ibera hose ari uwihishe mu bintu, azi ko Imana hari aho itari bugere. mu bintu birindwi biranga ibera hose icyarimwe kimwe. ngo ibera hose icyarimwe. icya gatatu ibera hose icyarimwe, izi omnipresent. none rero icya kane abo bajya mu butayu Imana ibera hose icyarimwe. kwa kutayimenya, kwa kutamenya bya bintu birindwi biyiranga. ibera hose icyarimwe se uyishyize mu butayu uti? Imana uyishyize ikirungu uti? Imana yabaye muri prison, ibanamo na, reka mfate urugero rwa Yosefu, iba mu rwobo rw'intare, ibana na Daniyeli, iba mu muriro, ibanamo na Meshaki, Shadraka na Abednego, iba mu nyanja itukura, iba mu nyanja aho barambuka. Yona yari aryamye mu nda iminsi 3 baryamanamo. ibana n'ubwoko bwa Isirayeli imyaka 70 sibyo? iri hose nihe wahungira Imana? ngo nahungira Imana iravuga ngo niyo watumbagira igisiga ukarika icyari cyawe he ku nyenyeri. bariya bajya bavuga ngo turahunze iyi si, turabona igiye kurimbuka, bakizamukira aho ngaho, ngo aho ngaho nawe ukuboko kwanjye kuzagusanganya. nubwo wamanuka noneho ukajya mu nyanja n'ishuheri, naho ndi kumwe nawe. ariko buriya bari abajya mu butayu ngira ngo bagira ngo bahindure location bumve oya bibahimbira ndakese bazi ko ari Imana iri. ubundi inyigisho y'Abanyisirayeli ibitangaza bakora ibyo bajya kwa ni ibitangaza. inyigisho y'Abanyisirayeli batahindutse n'Abasilamu batahindutse imeze gutya: iyo bagiye gusenga batari iwabo berekera i Yerusalemu. Abasilamu bajya gusenga bakerekera i Maka. abo rero bose bazi ngo Imana ni stationnaire, Imana harawiba. abandi bati Imana iba mu rusengero, abandi bati Imana yibera mu butayu, Imana yibera mu buvumo, Imana yibera he? abantu bagiye kubaka urusengero i Kigali ku Kabusunzu, intambara irarota. bamwe ngo umuryango werekera iburasirazuba, abandi ngo iburengerazuba, abandi mu majyaruguru, abandi intambara irarota ngo iburasirazuba ni Imana iba. ibyakozwe n'intumwa 10 simba mu nsengero zubatswe n'amaboko y'abantu,
mba mu rusengero niyubakiye ari rwo bwonko bwawe bwo buturo bw'Imana. ariko ko hari ahantu Bibiliya ivuga ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye mba ndi kumwe iyo ni imvugo y'umuntu si y'Imana. Ntabwo ari ubwo rero ntibana na babiri ntibana na batatu mba ndi kumwe nawe ibana nawe. banza twumvikane iyo mvugo. Iyo ufashe Bibiliya y'igice akarongo kamwe ushobora kuyobya abantu. Noneho interahamwe, reka mfate urugero rw'interahamwe, zari irumbo ry'abantu bateranye bafite umugambi wo kwica abantu. Harya ubwo Imana yari iri kumwe nabo kugeza ubwo bavuze ngo ni interahamwe. ubwo nkeka ko muri verse hari ibyo nari naravuga buriya ariyo mpamvu bitari bisobanutse kuko ahubwo hari kondisiyo aho ababiri cyangwa batatu bateraniye bavuga izina ryanjye. Ni ukuvuga n'aha turi Mwuka Muziranenge arahari. Ntabwo rero dukeneye ahantu hari special aho uri hose. Dufate urugero rworoshye muri izo nyubako. Mose yari yiragiriye, sibyo? Araragiye agiye kubona igihuru cyaka kidashya. Yari yarize maji yo muri Egiputa. Imana imugendereye. Urumva yari yarize maji yo muri Egiputa akabona ntigikongoka. Arangije yegera cya gihuru kugira ngo arebe niba ari maji yo muri Egiputa yamukurikiye. Arangije abona ntikirimo gukongoka. Agiye kucyegera Imana iramubwira iti Mose kuramo inkweto zawe kwetura inkweto zawe uhagaze harera kuko uhagaze hagize gute ahera hari uwera. Aho rero ni hehe? Mu ishyamba. Ni mu ishyamba, ni mu gihuru aho aragiye. Ahantu hose hahinduka hera iyo Imana yahatumiwe cyangwa se yashatse kwahurira n'uwo ishaka guhurira nawe. Ikiganiro ni cyiza cyane rwose. Tukivuga ku bintu bijyanye no kwiyiriza, mwavuze yuko Imana itingingwa ariko harimo abinginga Imana biyiriza. Icya kintu cyo kwiyiriza no muri Bibiliya hari ahantu sinzi niba neza muramfasha mwe mubizi cyane, nta hantu Yesu yiyirije atakambira Imana. Umva rero none se ntiyari mu idini ubuse y'abasiniyiriza se ndi mu madubanditsi biyiriza yari mu idini y'Abayuda ntiyasiramu wese kuko yavukiye mu idini y'Abayuda yageraga ibyo akora by'idini ye ubundi bitagira isano n'agakiza kuko yari yabaye umuntu. Hari ikintu bita socializing. Ni ukuvuga imihango y'idini kuba Yesu yaraje akayikora, natwe biratubwira ko imihango y'idini tugomba kugira gute kuyikora, ariko ntabwo ari ituganisha ku gakiza. Iyo tujya wa mugati na kunywa divayi tuvuga ifunguro ryera. Kwera ni ukuvuga iki? Ni umweru se? Ni ukuvuga ngo iki kintu nyoye ni icy'Imana kirera nk'Imana kirejwe. Ukinywa ni ukwiriye kuba yera. Niba atera icyangwa nawe byose bizashya. Harimo arigaburira bitamukwiriye. Yego ni ukuri. Ntibyera nawe ntiyera. Bivuze ko rero dushingiye uwo bishushanya niwe wera. Kuri icyo kintu cyo kwisosiyaliza ni ngombwa yuko twinginga Imana kuko niko amadini adusaba ngo dushingiye nk'uko Yesu yabigenzaga. Iyo mvugo ipfuye iyo ni y'abantu. Ngo mu nsengero ubusa ko mwigisha amategeko y'abantu. Yesu ibyo ni ibihimbano by'abantu. Yesu bamubwira ngo twigishe gusenga. Reka turebe mu isengesho yavuze niba harimo kwinginga. Yaravuze ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibaho mu isi nk'uko bibaho mu ijuru. Kwinginga kuri he? Kwinginga kuri gusaba ibijumba kuri he? Arangije aravuga ngo baramubesheye. Uduhe n'itegeko uduhe give us. Nabwo uturinde umubi kandi udukure muki. Kandi kuturinda umubi ntitubimusaba, abikorera ku buntu. Ngo kuko ubwami
n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe iteka n'iteka. Ntabwo harimo kwinginga. Afite ububasha n'ubushobozi bwo kugukiza icyaha, si ubwo kugukiza indwara. Arangije aravuga ati ikintu cyose muzasaba data mukinyujije he mu izina ryanjye azagikora. Mukinyujije mu izina ryanjye, ntabwo ari izina ry'undi muntu. Ibi rero ibyo kujya kuvuga ngo mwinginge Imana, ngo twinginge Imana, mukabimbwira, ni ukuvuga ko Imana yananiranye. Kuri Imana yarananiranye n'ishyano. Ariko uzi ko Imana twayihinduye igikoko. Imana yarananiranye, umuntu agahera saa 9 z'ijoro ayihamagara akageza mu gitondo atarasinzira, atararya, ataranywa. Imana ni umugome. Nari mfite nimwe umwe turayisabye imyaka 5 impamo wa 6. Nari mfite gasuzugura. Imana irasuzugura. Pastor, nari mfite umurokore twabanaga, ntabwo namuvuga kugira ngo abadukurikiye batamenya uwo ari we. Hanyuma yagera mu masaa 9 akabyuka ngo agiye gutera ingumi no kwirukana abadayimoni, ngo mu masaa 9 nibwo abadayimoni baza. Ikibazo n'ubujiji, dayimoni ahoraho iteka ryose, dayimoni ari aho ngaho igihe cyose, ariko ngo saa 9 nibwo bahagurutse. Mbega ubuyobe, ibintu bihimbira. Ayandi masaha dayimoni arasinziriye. Reba abantu bacuzwe inkumbi n'abadayimoni, reba abantu barwaye kubera abadayimoni, reba abantu barimo gukora ibyaha kubw'abadayimoni, reba abantu barimo bagambana kubw'abadayimoni. Barangiza kugira ngo wumve ko ku manywa Satani adakora, ahubwo akora nijoro. Ni ukuvuga bamuhaye dispense, baramubabariye ko ayandi masaha adahari, ahubwo abakomando b'abadayimoni bo mu kirere, bo hasi, bo munsi y'amazi. Hari abasenga gutyo ngo barabirukana, baranabahambira, ngo bakora ayo masaha. Icyo ni ikinyoma gisa na cya kindi ngo Imana iri burasirazuba, ngo Imana ngo iri mu rusengero gusa, ngo Imana iri he? Kandi Imana ibera hose icyarimwe. Icyo kintu nkeka ko n'abadukurikiye barimo baragisobanukirwa cyane. Ibibazo giye birakomeza kugenda bimbana byinshi muri iki. Tugaruke rero kuri bya bintu 7. Reka tubikomozeho nabyo. Ubu nibyo twasobanuraga. Yego. Icya mbere, Imana niyo gusanga, kuko uri intumbi, uri mwene Adamu, wavukanye kamere mbi iri mu bwonko bwawe gukoresha icyaha. Uri intumbi nzima, uri muzima mu bibi, uri intumbi mu byiza. Ntubasha kugira icyiza ukora na gito ukurikije uko wavutse. Ni bazima mu bibi, ni intumbi mu by'umwuka. Filozofi irakomeye, iryo jambo rirakomeye. Nicyo gituma intumbi rero ntakikora, urasangwa. Imana niyo igusanga. Icya mbere, Imana niyo igusanga, si wowe uyisanga. Si ubundi wayisanga. Nta ruhare ugira ngo usange. Nta ruhare. Intumbi igira uruhare. Reka mbaze utubaza ikibazo. Ubundi wakubwira ngo sanga Imana urayisanga. Icyo simba mu nsengero. Ko yo izi aho yagusanga, wowe uzi wayisanga. Location yayo ubwo abadukurikiye iki gisubizo bagishaka. Ngo sanga Imana urayisanga. Iki simba mu nsengero. Ndagira ngo nsobanure neza ibyo pastor avuze, kuko hari igihe abantu basimbuka bakumva ko yavuze ibintu bitari byo. Wakubwira ngo sanga Imana wayisanga he? Yo kwiza igusanga, wowe uzi ugisanga he? Kere kubanje kuzurwa. Niba rero utazi aho wayisanga, emeri gusange. Yego. Kandi irasanga intumbi. Ni nkuko yasanze Adamu na Eva yabaremye mu busa. Rusuferi yaremwe mu busa. Imana iti tureme umuntu ku ishusho yacu ase natwe. Ninde wabonye Imana akaba azi kwisa?
ntawe. twebwe izi ko dusa nayo, ariko twe tuzi ko dusa nayo mu buhe buryo? Yego. Noneho rero iyo niyo ntambwe ya mbere. The movement is from God toward man, not from man toward God. Ntabwo Imana si umuntu usanga Imana, ni intumbi. Where can he find him? Because Soma we don't know where Bibiliya he is, twavugaga wumva ibyivuga. but he knows where we are. Soma Ibyahishuwe 3 umurongo wa 9 wumve. Umurongo wa mbere. Ibyahishuwe 3 umurongo wa mbere. Ahangaha ni urwandiko rwandikiwe ab'i Sarudi. Wandikire marayika w'itorero ry'i Sarudi uti: ufite imyuka 7 y'Imana n'inyenyeri 7 aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'ukuriho, nyamara ukaba uri intumbi. Ngabo rero babakirito bari mu itorero bazi ko bariho. Ibi rero ndagira ngo nongere pastor niba yakoresheje vocabulary yo muri Bibiliya, ntabwo yashatse gutukana, ahubwo nibasange Bibiliya ibasobanurire icyo kivuga. Yesu yavuze ngo uri intumbi, kuko uru rwandiko ni Yesu waruhaye Yohana ngo nawe arushyikirize abo mu mahanga yose. Ni kuki avuga ngo uri intumbi? Kandi ngo aziki imirimo yawe niyo igukwalifayinga kuba intumbi, kuko nta n'icyo ukora. Ibyo ukora yavuze ngo ukora ibibi, uri umuhanga mu kubikora, ariko ibyiza nta na kimwe, kuko Bibiliya iravuga ngo yereye mu mutwe, mu gitwariro, ukagera mu bworo bw'ikirenge, nta hazima hahari. Kandi abo ngabo nibo bavuga ko ari abana b'Imana. Ngo gukiranuka kwacu ni ubushwambagara mu mwuka, ndetse nk'ibisebe bitigeze kugera gusigwa amavuta. Bivuga ko rero imirimo yacu n'ibinuka mu by'umwuka ni uko turi intumbi. Intumbi ni inuka. Wari wumva intumbi itanuka se? ntayo. Ariko ni intumbi mu mibereho, si intumbi butumbi bwavuye mu mwuka, kuko wavuye mu mwuka ntagira imibereho, ntabaho. Ariyita ko ari muzima mu bibi, ariko mu byo gukora iby'Imana ishaka ni intumbi. Ntabasha kugira icyo akora, nicyo gituma ukizwa n'ubuntu. Imana ikagusanga rero ikakugirira ubuntu. Icyo ngicyo rero nicyo ikubwiye ko uri intumbi. Katusoma umurongo wa 2 nawo wari wawuteganije. Uravuga ngo mwumve ibyo dusabwa rero, mwibaze za ntumbi icyo zigiye gusabwa. Jya uba maso ukomeze ibisigaye bigiye gupfa. Kuvuga hari ibyo ugifite ariko nabyo bigiye kugera gute? Gupfa. Kuko nabonye ko ari nta mirimo mwakoze itunganye rwose imbere y'Imana yanjye. Uyu ni Yesu arimo aratanga verdict ku b'Isarudi, itorero ry'i Sarudi. Ryibwiraga ko ririho nk'aya ngaya ariho, ryibwiraga ko ririho ari itorero ry'Imana ryera, ariko ari intumbi mu byo gukora iby'Imana ishaka, ari bazima mu gukora ibyo Satani ashaka. Kandi ntibiyitaga ba Satani, biyitaga Sarudi itorero ry'Imana, ariko ari intumbi. Kuki barakora iby'Imana idashaka, bagakora ibyo Satani ashaka, kandi bakiyita bene Imana. Y'icyo rero ikintu bari bakeneye kwigishwa bakabimenya. Intambwe rero, intambwe ya kabiri, urasanzwe, urazuwe
urasanzwe urazuwe. Mbere yo kuzurwa rero igihe ukiri intumbi ntubasha kuvuga uti nturamenya uri intumbi. Iyo rero umaze kuzurwa ku buntu, soma Abaefeso igice cya 2 umurongo wa 1. Tujye mu Baefeso 2 umurongo wa 1. Abaefeso ba 2 umurongo wa 1. Umutwe uravuga ngo gukizwa n'ubuntu. N'ubuntu wasanzwe nta kiguzi utanze, nta mashengesho wavuze. Namwe yarabazuye. Urumva? Mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro by'ibyaha byanyu, ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'iyi si, mugakurikiza umwami utegeka ikirere, ari we mwuka ukorera mu batumvira. Iyo rero umaze kuzurwa ntukiri intumbi, nibwo uvuga uti ngirente ko noneho nimenye. Ariko mbere yo kuzurwa ntabwo intumbi yavuga ngo ngirente, ko nta bugingo buri muri yo, nturi muzima. Iyo rero umaze kuzurwa ku buntu ukaba muzima, mbega bya bindi nibwiraga byose ni ibingibi. Imana iti none uti ngirente, ngiye intambwe ya kabiri, ngirente. Urakangutse, ngirente. Intambwe ya 3, Imana iti nkurikira. Aho rero ni ikibazo, Imana ntuyireba. Urayikurikira ute kutayireba? Urareba pasitoro, nibo abandi bakuyobeje. Nkurikira ikuyobora iti jya muri Bibiliya, uramenya uko nkurikira ugiye muri Bibiliya. Ngaho rero aho Bibiliya ibereye umuyobozi, kandi Mwuka Wera niwe mwigisha ukwigisha iyo Bibiliya. Intambwe ya 3. Intambwe ya 3 ngo iravuga nkurikira. Noneho tukagira n'indirimbo kandi abantu baririmba igihe cyose ngo mukiza ngo ukurikire, aho nshakira wose ngo uko Bibiliya inyobora kose ndagukurikiza, mvuye muri babatindi. Uyu rero niwe umaze gusobanukirwa. Yego, uyu niwe umaze arasobanukiwe, arazuwe, atangiye gusobanukirwa, atangiye asaba ishuri ngirente. Ayobowe mu ishuri, intambwe yayobowe mu ishuri, ariyo ntambwe ya 4. Iya 3 nkurikira. Iya 4 jya mu ishuri rya Bibiliya. Mwuka Wera amujyana muri Bibiliya akahamara igihe gihagije. Icyo gihe gihagije cyaba kingana gite pastor? Ntikigira urugero. Umwe abasha kubyumva vuba, undi agatinda kubyumva. Biterwa n'ubwonko bw'uko gukora, uko n'umwete ufite, ahubwo reka n'ubushake ufite. Reka nsite cyangwa se mvuge, ntabwo abantu bahamara igihe kimwe. Mvuge uriya mwanditsi Bishop Mihigo, yego, yaravuze ati kugira ngo ibi bibeho there should be a helper, and this is the Holy Spirit. Is the Holy Spirit, yes. Ibi byose nta wabyishoboza, ntiwizuye. Yesu aratwereka inzira ducamo, ariko the enabler, the helper, udushoboza ni wende? Mwuka Wera. Mwuka Wera. Ariko aranshoboza nanjye nkora iki? Niga. Kuko ndi umuntu wamaze kuzurwa. Ntabwo Mwuka Wera azanga abinsindagiremo, arigisha. Kandi Kristo ati ishami ryose ridateye kuri jye riba rigize riti riramanyuka, riruma, kandi niwe bugingo. Ni ukuvuga rero turasabwa kuba amashami ya Kristo. Uracyari umuntu nturenka. Yego.
turacyamukurikiye turi muri ya nzira ye. ubushakashatsi gira kwiga si ukwicara gusa. Ihene iranyagirwa ikamenya guhunga imvura, imenya guhunga imvura. none urahunga gukora ibyaha nk'ihene ihunga imvura? weho uramenya imvura ikagwa ntigukoreho, ugashaka ibyo kugutwikira, ugashaka icyo kwitwa, ugashaka isinde nayo ihene ukayigumamo, ukayigumamo, ukaguma mu isinde wikomeye, ukora ibyo ukora nayo iri kugwa. reka mfate urugero. ni ukuvuga ngo nawe iga nutega guhora kwimvurije wirukanka uzagwa ku gasi komisinde. imvura niza uyigemo wiyicarire, kandi iyi sinde ninde? ni Kristo. iyo sinde rero jya muri Bibiliya, ngiyi sinde yawe. Bibiliya ariwe Yesu. ntukabura kwigisha uko ukoma isinde. turimo turagana ku musozo, ngira ngo ni ibindi bisigaye niba twabivugaho. tugeze ku iya kane, twenda twageze ahangaha ku ya kane. reka tugere ku ya gatandatu. turebe iya gatanu. iya gatanu iyo ugiye muri Bibiliya, ikintu cya mbere uhakura kumenya. urize ukagira kumenya. ihene ntimenya. kwa kumenya Imana irema Adamu yamushyizeho ubwa mbere kumenya. none kumenya kwawe kwaracuramye, kuracuruwe. kwaracuramye none kuracuruwe. uri mu nzira, kuracuruwe. ni ukuvuga kumenya iki? kumenya Imana iyo ariyo, kumenya Bibiliya ikivuga, si icyo itorero rivuga, bivuga ngo rero si icyo pasitori avuga. ni awareness y'icyo Imana dushakaho. yego, yuko Imana ishaka ko tuba abo turi, kumenya nk'uko ibishaka. uko kumenya ukagutindamo. tugarukire ku ya gatandatu. ubasha kumenya udasobanukiwe ugasobanukirwa. ngiyi rero awareness and understanding. iya gatandatu ugasobanukirwa, understanding. umuntu arakubwira ati urumvise, wamenya ariko ntiwumvise. iyo umuntu agutuma arakubwira ati urumvise, ati bisubiremo, ndumvise ariko sinasobanukiwe. ukabaza. Listen and understanding. ihene irabaza ngo no, you are aware. you are aware of what you are told. nteza amatwi ndakurikiye ariko ntabwo ndasobanukirwa neza. ntibisobanukiye. biracayuka, biravanze. iyo niyo ya gatandatu tubariho tugereza. iyo ufite awareness, ni ukuvuga iyo umaze kumenya, Bibiliya iguha umucyo, ariko umucyo ubwaho ntabwo uhagije. ugomba kugira icyo twita to have the meaning. yes to make sense. ugomba kugira icyo ubibyaza sense. ukavuga uti ni ibingibi bisobanuye ibingibi. tugeze ku ya gatandatu, hasigaye enye. intambwe Imana inyuramo isanze umuntu ikageza ku ya gatandatu, uwo muntu akagira understanding, awareness. ubwo icyo ngicyo kimaze kuba your property, ubutunzi bwawe. ubwo ubutunzi burenze ubutunzi bwo mu isi yose. umuntu usobanukiwe rero aba aruta uwamenye. yego, kuko kumenya ni ngombwa. reka mfate urugero, abigishwa ba Yesu bamaze imyaka 3 yego abamenyesha inshingano zabo, ariko igihe bari bamaze kugenda, igihe Yesu yaramaze kugenda, Mwuka Wera yaraje abasobanurira. nibwo basobanukiwe, ariko basobanukirwa n'icyo bamenye. icyo rero twita
understanding nicyo bita inflamed knowledge, Yego, inflamed awareness. Yeah. Who inflames? Ninde ushyiramo ikibatsi ngo noneho bya bintu bisobanuke Yego. bicayuke? Ni Mwuka Wera Muziranenge. ariwe dukura hehe muri Bibiliya. Ariwe nicyo cyatumye avuga ati ibyiza ni uko ntabwo ngenda aba muri Bibiliya, kuko Bibiliya ni ukumenya, ahubwo Bibiliya yakugejeje kuko aho nawe uba Bibiliya. Mwuka Wera ni umwe mu bapersona batatu n'imbaraga ya gatatu y'Imana. nicyo gituma bagomba kuba batatu. Hari imbaraga y'Imana nk'umuyobozi, hakaba imbaraga y'Imana nk'umuremyi n'umukiza, uyu ni Yesu Kristo. Hakaba imbaraga imenagura inemeza abantu ikabahindura, inkuramuko narindi the transforming power, the transforming power. Yes. Ariwo Mwuka Wera Muziranenge. Uyu ni buhindura. ubwo ngubwo rero bikagenda bikatugeza ku ya karindwi yitwa kwizera, ukabyibuganiza mu bwonko bwawe ibyo wamenye byose, bikaba your property ya karindwi. Yeah. nibyo kwizera. iyo tuzaza- none abandi bagavuga kwizera no kwizera ubwo icyo kwizera kuba kutarazi izo nzira wanyuzemo zose Erega ntibiraza. ukagezaho rero noneho ibyo wize ubibuganiza mu bwonko bwawe bikaba ubutunzi bwawe ntawabigukuramo. Ariko reka twumvikane, hari ikinyarwanda pastor ari gukoresha abantu batari bwumve, kubuganiza. Ese abanyarwanda bubu bazi kubuganiza icyo ari cyo se? Ubundi babuganizaga amata sha amacunda n'amavuta bigatandukana sha bagacunda. bivuga rero hano umuntu nibwo acayura akamenya ya bindi wamenyaga mu buryo bugacayuka, bigacayuka sha rero niko kubuganiza, umwanda ukavamo, umwanda wa kamere mbi ukavamo, Mwuka Wera akakujya mu bwonko, twabajijwe ijambo rikajya mu bwonko, kamere mbi ikava mu bwonko ikajya mu mubiri, ukagira igicayutse mu bwonko bwawe. ngibyo aho ni ubwo buvutse bwa kabiri ngo ukorera transformation. nubwo za ntambwe 10 tutazirangije zose ko zakabaye, ariko ndumva njye nkurikije uko ikibazo nacyumvaga, ndumva pe igisubizo uyu muntu aragihawe uko byagenda kose, kandi kiracyakomeje. noneho turacyakomeje, ingingo zikurikiyeho tuzazivugaho, noneho ari ugushimangira neza noneho yuko ibyo bintu bigomba kugera ku musozo kandi nakore no gakunda.